ni Radio Ijwi Rya Rubanda. Inkuru y'iyicwa rya Colonel Patrick Karegeya muri Afrika y'Epfo. Reka dutege amatwi igice cya kabiri cy'ibyavugiwe kuri Radio Ijwi Rya Rubanda ku itariki ya mbere z'ukwa mbere 2014, tukimara kumenya inkuru y'iyicwa rya bwana Patrick Karegeya wiciwe muri hoteli Johannesburg. Niba hari abashaka guhamagara kugira ngo bifurize umuryango wa Colonel Patrick Karegeya bawifurize gukomera, niba hari abashaka guhamagara kugira ngo bagire icyo bavuga ku iyicwa rya Colonel Karegeya ryabaye uyu munsi mu gihe yishimiraga ubunane hariya muri hoteli muri South Africa, mushobora guhamagara kuri Radio Ijwi Rya Rubanda nkabaha ijambo nta kibazo. Ndahari, ndacyahari, nkabaha ijambo namwe mukagira icyo mwifuriza uriya muryango, mukagira ijambo mubabwira. Mbese ni ibintu bibabaje, ni ibintu bigomba kudufasha gutekereza kurushaho. None ni Karegeya, ejo hari abandi nabo bizabaho. Mu gihe rero tutaravanaho iriya leta y'inkotanyi ngo FPR inkotanyi iseswe burundu iveho yibagirane, noneho abayiyobora bayoboke mu nkiko, mu gihe tutarabikora nta mahoro tuzigera tugira. Kuko muziko mu myaka 23 yose berekanye yuko nta bumuntu bagira, berekanye yuko ubugome bahora babucura kurushaho buri munsi barabutyaza, nta gihe bigeze batezuka ku ntego yo kuba abagome no kwerekana yuko batishisha ko ikintu cyitwa kubahiriza ubuzima bw'umuntu kitabareba ko ntacyo babirebaho. Ibyo rero nyaboneka n'ukubizirikana, tukiga uburyo uriya muryango wa FPR inkotanyi waseswa burundu kandi vuba. Nyaboneka kureba uburyo waseswa burundu kandi vuba, abawuyoboye bakajya mu nkiko. Alo, komera. Oui, mwiriwe ho. Mwiriwe. Yeah. Nagira ngo nanjye mba fasha abanyarwanda twese tubuze intwari, mbabwire ko n'umugabo adukuyemo umugabo ariko dusigaranye abandi, gusa abasigaye bakagombye kureka tugashyira hamwe tukarenganura bariya barimo barengana natwe ubwacu tutisize. Mubwire umudamu we ko yihangane nk'abandi nkatwe twese, ariko Imana iriho kandi izadushoboza. Dufatanye tumusengere, kandi nituzatezuke ku ntego twihaye tuzashyire hamwe ibyaje byose n'Imana izatugenda imbere. Umugoroba mwiza. Ye, urakoze cyane muzeyi. Urakoze rwose kuba wifurije uriya muryango wa Colonel Karegeya gukomera. Yari umugabo koko, agiye yari afite imigambi yashakaga kuzageza ku Banyarwanda, agiye hari ibintu yari agifite twari tukimutezeho. Ariko nk'uko bamwe batangiye kubyandika kuri Facebook, baravuga bati aragiye ariko n'abamuhitanye bazamusangayo. Nibyo ndi kubona kuri Facebook bandika bavuga bati abamuhitanye nabo bazamusangayo, Imana nimwakire mubayo. Inshuti rero mukurikirana ibiganiro bya Radio Ijwi Rya Rubanda, ababishoboye mushobora kureba inshuti zanyu muri South Africa Johannesburg bakababwira neza uko byagenze. Ariko yarozwe, bamuhaye intaraza ihita imuhitana aho yarari muri hoteli. Ubwo rero
kandi ngo yayihawe n'umuntu umwegereye nyine ntabwo burya ntabwo umuntu apfa kwicwa n'umuntu wakure gusa amakuru tuzaba tuyamenya neza yamaze gutangazwa na bene ubwite ariko birababaje kandi we yagiye ariko icyo tugomba gutekereza ese bizakomeza gutya ntabwo ariko byari bikwiye ese bizakomeza gutya ko tuzi ko metode inkotanyi zikoresha zihari kandi abenshi bari bazizi nawe yarazizi kandi ko batava kwizima ko umuntu wavuze ati warahiye ati nge ngiye mu muryango niyemeje kuba mu muryango kandi ni utatira byanze bikunze nanje bazankurikirane babinzize ibyo baba barabisinye bararahiye bazi metode zikoreshwa ntibazigera rero bava kwizima bariya ba FPR yo mu Rwanda ikigali ntibazigera bava kwizima kubira yuko nta kibavana kwizima kuva muri 90 abantu batakamba bavuga bati reka twumvikane reka turebe ukuntu twumvikana ibintu bigende mu bije mu buryo ku buryo amasezerano ya Arusha yari amasezerano yaragenewe kuvuga ati bati reka noneho dusaranganye ariko twumvikane twicarane abandi ntibashobora kuva kwizima imyaka ibaye 23 bigaragara gahunda yabo irazwe metode zabo zirazwe tuzakomeze tureke koko bavanemo umwe ejo bundi yari nyamwasa bari bamuhitanye nejo bundi bazamuhitana wenda ntawamenya kuko bafite uburyo bwinshi bwo kugera ku bantu simvuga gusa abo banyamwasa na ba Karegeya n'abandi bari aba Rudasingwa hari nabandi bari kuri liste y'abantu leta y'Ikigali ishaka kwica ntabwo ari ukumvikana nabo cyangwa se kwica kugira ngo baveho nicyo itugomba rero gutekereza kugira ngo twige uburyo byavaho byarangira vuba uyu mwaka rero niba mwari mwahugeneye umwaka wo gutekereza noneho nimubitekerezeho mu bugenere indi ngamba muyigene ingamba noneho yo gukora ku buryo inkotanyi FPR inkotanyi iseswa ikava mu nzira FPR inkotanyi n'umuryango uteye isoni abanyarwanda bose n'umuryango ukwiye guseswa ukavaho burundu abawuyoboye bakayoboka mu nkiko tukamenya uruhare bagize mu kababaro k'abanyarwanda noneho bagahanwa abashaka kuzababarirwa bakazababarirwa ariko ibintu bigahera uruhande rumwe ishyaka PS imbera kuri ryifatanyije n'ihuriro nyarwanda yerinise muri ibi bihe bikomeye rigiyemo byo kubura intwari Colonel Patrick Karegeya by'umwihariko rikaba ryihanganishije umuryango wa Colonel Patrick Karegeya ubutwari n'umurava yakoranaga mu rwego rwo kugira ngo ubu buri munyarwanda yishyire yizane mu rwamubyaye ntabwo tuzabyibagirwa Imana imuhe iruhuko ridashira kandi ikomeze abasigaye bose gukomeza ikivi yarafatanyije n'abandi iryo ni ijambo rya Alex Bakunzi bake vice president wa mbere w'ishyaka PS imbera kuri urakoze cyane Alex kuba wihanganishije umuryango wa Patrick Karegeya ukaba kandi wihanganishije abo bari hamwe mu ishyaka nako mu muryango ihuriro nyarwanda RNC ahasigaye inshuti mukurikira ibiganiro bya radio Ijwi rya Rubanda sukureba gusa ngo mubabare muvuge ngo hagiye umugabo gusa ngo noneho hashira icyumweru mube mwibagiwe
Oya, nugutekereza dukora iki? Kora mu mufuka niba hari ikintu zigikenewe kugira ngo ibintu bizakorwe. Kora mu gihe cyawe nawe utange kimwe cya kabiri cy'igihe cyawe cyangwa si kimwe cya gatatu cy'igihe cyawe uharanira ko ibintu byahinduka. Byakunaniza iki? Ntabwo ibintu bizahindurwa n'abandi ngo muvuge ngo mbese ngo ko bariya bataragira icyo bakora, ko bariya batagira kuri ibi, ko bariya badakora ibi ngibi. Oya, ibaze wowe njyewe ko ntacyo nkora, impinduka izaza bigenze bite? Ntimugomba gucika intege, ahubwo bigomba kutubera isomo ryo guhindura ibintu vuba tutarashira urusorongo cyangwa umwe nkudushwiriri. Kandi tuzi ko batazigera bava ku izima, FPR inkotanyi ntizigera iva ku izima atari twe turiyivanyeho. Ibyo ni ibintu dusanzwe tuzi. Hanyuma turajenjeka se bizagenda bite? Reka dukomeze twakire ubutumwa bw'abaraba bashaka kugira ijambo bageza ku banyarwanda kubirebana n'iri yicwa rya muvandimwe Patrick Karegeya, bahitanye yari mu baharaniraga kugira ngo u Rwanda ruhinduke. Yashakaga yuko ingoma ya FPR ihinduka, noneho tukava mu kangaratete afatanyije n'abandi. Yari umwe mu bavugaga ko bari muri opposition ya Kagame, opposition kuri Kagame, nubwo batemeraga yuko bari muri opposition y'inkotanyi. Ariko inkotanyi nicyo kibazo, FPR inkotanyi nicyo kibazo, nicyo kibazo FPR inkotanyi. Ni umuryango ugomba guseswa, niyo twazasubira mu gihugu, ni umuryango utagomba kongera kubaho ngo barasaranganye ubutegetsi. Ni umuryango umena amaraso, kandi watangiye winjiye mu gihugu umena amaraso. Ni ibintu tugomba kuzirikana nyaboneka, noneho tugakora tutajenjetse, tuvuga tuti ibyo byo kuvuga ngo ndaba ndetse kuvuga ukuri, ndaba ndetse kugira gute kugira ngo ndebe ukuntu nakurura nishyira. Ibyo bintu nitubicikaho ndakeka yuko dushobora kuzarandura iriya ngeso, uriya muryango mu gihe gitoya cyane. Ubaho ku muryango zaza nturanyine, kandi nta mukimbo nkwaka kuko ntangira ibirande. Turanye na buzira inzigo, buzira inzigo ntuziza ntuzimuru, buzira ibikwanga ukagwiza ituze, maze nturi gatekana amahoro agahinda. Dore nsizi nturanyine, jya ku ndengo ibyo abagwagasi bakubwiye bose, ubigeze ku muryango wose, bose bumve ko abagwagasi bagomba kubakirwa indamu bagategurirwa uruhimbi. Nimubatareka intango y'inturire n'inzoga icanye munsi, mubature rutanga, mubahe inturi itatse itanaza yayindi iterwaho amahuwa, maze ituze ritahe mu ngo. Ariko abarunda bagiranera bitabaye ibyo rero, nimwitegure udutanda bazimuduhaye. Abavandimwe bacu batikiriye, abo bagwagasi bose ntibaje bagenzi kundinira, aho bajugunywe mu buvumo no mu byobo, mu bishanga no mu mashyamba, mu bisambu, ibiyaga, inzuzi n'imigezi, baracyariyo iharacyariyo benshi tutashyinguye, abinimba yabateruye baneye muri iri joro, bose baje kunakambira, bateze ko iminsi yanga igahanahana agahinda, kuzaduhigura ryari uriza bwaruhumuriza. Kandi mubyumve sabagwagasi gusa baje, n'abami kwa gasi baje, nawe yaje kundirira, abami kwa gasi baje,
dawe yaje kunganyira taho banyanitse hariya kurusha inyaguriro nzahana manjeze ryari se mwana wanje cyangwa niwamenye kibondo karenge uhanamye icyangwa niwamenye kibondo kwari gihanitswe cyangwa niwamenye kibondo kwari gye birirwa bahagoragurira wihogore ibyumbwira rwose ndabizi mubyeyi kandi biranshavuza cyane urabizi ngo urabizi maze ntugire icyo tumarira esaba none kibondo waba utazirikana kwarabawe ntwari banitse kuri kari yagasi wihogore ibyumbwira rwose ndabizi mubyeyi kandi biranshavuza cyane ngo urabizi urabizi kugeza ubu koko ntugire icyo tumarira ndabihangana umunsi uzaboneka ihangana umunsi uzaboneka mawihangana umunsi uzaboneka ihangana umunsi uzaboneka mwese nimwihangane mutimbe intimba n'agasibaritse mizashira bitebe bitebuka umunsi uzaboneka intashyo tumunsi uzaboneka uzaboneka maze namwe mushyingurwe mu cyubahiro habuzemwe numwe ntabwo rwaba ari Rwanda allo haruhamagaye none ndabona network ye imeze nabi ubwo network ye nitungana ndabona rwose imeze nabi allo allo uranyumva ibi ndakumva yikomera mwiriwe mwiriwe simeho mwiriweho ni shaste gahunde mugira umwaka mushya muhire w'umwaka w'ibihumbi 2014 yee urakoze cyane nuko mfunguye radio Rwanda nsanga muvuga inkuru y'inshamugongo yabaye kuri Colonel Patrick Karegeya birababaje cyane rwose kubona umuntu nkuriya wari umaze kugaragaza ko ashaka ko igihugu cyayoborwa kundi buryo agenda kuriye muri buriya buryo bugayitse abari rero numva nanjye nk'umwe mu bayobozi b'ishyaka ishema ry'u Rwanda ritavuga rumwe n'ubutegetsi bwa Kigali nashaka gutanga ubwo butumwa bwo gufata mu mugongo cyane cyane umuryango wa Patrick Karegeya kandi nkafata mu mugongo nabo bari bafatanyije kuyobora ishyaka bafatanyije gushinga no kuyobora ishyaka RNC rwose ntibacike intege kandi bihangane muri bino bihe bikomeye barimo ariko kandi ntibacike intege kuko urugamba ruracyakomeye kandi rurakomeje ni ngombwa ko mu by'ukuri turebera hamwe uburyo ki kari agatsiko nta shiti ko ariko kamuhitanye
kagatiko kari Kigali ni ngombwa ko turebera hamwe uriyo kagatiko twagombye kugasezerera rwose ndumva nge kubwanje personnellement ndababaye cyane rwose ntabwo yari inkuru nari niteze rwose ku munsi wa mbere wo gutangira umwaka ariko nyine ubwo nuko byagenze aba rero nifuza ko rwose abantu bose ba bifata misomo kubera ko kiriya ni ikintu cyo guhitanwa k'umuntu nkuriya ni ikintu kiba kitoroshye cyagombye kutubera isomo ndetse tugafata ingamba nyazo ari zo kwirinda ari nanone kandi nizo kutazarira mu bikorwa dukora kugira ngo turebe uryo ki ibyo bikorwa byo kugenda baroba umuntu bagenda bahitana bahitana uko bashatse ibyo bikorwa byahagarara murakoze rero ndumva nta kindi narenzaho ngiye mfite agahinda rwose nabuze n'ukuntu mvuga amagambo ariko birababaje birababaje rwose umuryango wihangane kandi nabo nabari mu ishyaka RNC nabari shyigikiye bose nabo bihangane mukomeze mugire ibihe byiza urakoze cyane urakoze rwose kuba uhamagaye wihanganisha abasigaye kandi unagaragaza nyine ikizere bari yabatanye n'inkotanyi nibura batari bakivuga rumwe na Kagame ikizere bari baduhaye twibwira yuko nyine nibura bazashobora kudufasha guhindura buriya butegetsi no gusobanura ukuntu genocide yakorewe abahutu yapanzwe kandi igashyirwa mu bikorwa urakoze cyane kuba uhamagaye ubwo mbese ni ugukomeza tukazirikana ibibazo nka biriya none niwe ejo n'undi ejo bundi n'undi birababaje nta muntu wari ukwiye kuvutswa ubuzima bwe kubera ibitekerezo bye ibyo ari byo byose nta n'umwe wari ukwiye kuvutswa ubuzima bwe ariko nk'uko mubizi bariya bari i Kigali ntibava kwizima buri gihe kwica baje bica kandi babigambiriye barakomeza barica bamaze gufata ubutegetsi barica uwo hanze ubahunze yagera hanze nawe ngo baramusangayo bakice umukuru wabo yaranabyigambye yavuga ati mbabajwe nuko hari abaducitse nyuma ati twaragiye abo twashoboye kurasa twarabarashe abandi twashoboye kubacyura nabo bacyuye ubu ntiwamenya iherezo abo bavuga ngo bacyuye baracyuwe ariko kuri bo bagombaga gupfa abenshi ubu barapfuye abenshi baheze mu minyururu mbese bapfuye bahagaze ni ikibazo rero gikomeye tugomba gufata mu mugongo uriya muryango kubera ko ubuze umuntu ariko icyangombwa ni nyuma y'amarira nidufata ingamba turebe icyakorwa ibyo uriya mugabo yarashoboye bigomba kuba bihari byinshi kubera yuko yarafite network y'abantu hirya no hino mu bihugu n'imbere mu gihugu birashoboka ariko ubu ngubu nyine bakubisemo inkota ubwo ntabwo ari ibintu byoroshye ni ikibazo gikomeye Simeon ubundi hari uburyo abantu bakwiye kubana no kubahana mu gihugu n'uwo mutavuga rumwe ntago yagombye kwicwa ibyo byose nk'uko bivuga FPR igihe cyari kigeze kugira ngo FPR isobanukirwe n'icyo kintu kubera ko ntago bazakomeza kwica abantu gutyo ntago bishobora kugeza igihugu rwose abantu bagomba kwiga uburyo kibabana muri iyo diversite y'ibitekerezo uwo mutavuga rumwe ntabwo aba ari umwanzi rwose nta mpamvu yo kwica ibyo byose Colonel Karegeya ashobora kuba yari afite umurongo w'ibitekerezo nge ntemera ariko ntabwo nshyigikiye ko yicwa kuriya ntabwo rwose biriya
biriya ntaki birababaje irababaje ni ngombwa ko abantu abanyarwanda bose bahaguruka bakumva ko kubaha ubuzima bw'umuntu ari ikintu cyangombwa ubuzima ni sacré ni impano y'Imana umuntu agomba kubwuba kuba rero umuntu yarahagurutse akagaragaza ko atacyumvikana n'ubutegetsi buriho mu Rwanda ntabwo yarakwiye rwose kwicwa ahubwo hari akwiye kushakishwa ubundi buryo abantu bakwishara hamwe bakaganira umuntu akazana igitekerezo cy'undi akazana iki ariko ntabyo kwicana bibayeho nkuko rero bivuga uti FPR iyo yaranangiye kugira ngo abanyarwanda tumaze kubyibonera ko FPR kuko yanangiye iyo irurimi yumva n'ukwica nibyo by'amaraso n'iki nkuko ari ubivuze Perezida Kagame yigamba ngo barashe abantu barabije ndetse akanenda kurira niyo mwarubise ijambo ry'umwumvise ko yenze kurira avuga ati ngo biramubabaza kubona ngo hari abamucitse cyo ni ikintu rwose muri kino kinyejana tugezemo abantu barakwiye guhindura imyumvire abantu bagahindura imikorere tukareba ukuntu twakubaka igihugu cyacu naho ubundi ibintu byo gukomeza kugenda bica abantu ntago biriya rwose ntari bishobora kuzatugeza awe ni ikibazo ni ikibazo gikomeye cyane sinzi n'ugukomeza nyine tukigisha tukabwira abanyarwanda wenda ntawamenye umwaka mushya nizere ko n'ugutangiye naba ariko nizere ko wenda uzajya gushira FP nayo itangiye kumva ko hari ikindi kintu hari ubundi buryo bushoboka kwica abantu ntabwo ari ikintu rwose ntaho byazatugeza reka duhe undi nawe uhamagaye tumuhe ijambo yihanganishe umuryango wagize ibyago yihanganishe n'abanyarwanda bose kuko iyo bishe umuntu uwo ari wese w'umunyarwanda cyane cyane bamuziza ngo ibitekerezo bye icyo gihe n'icyunamo cya bose kuko ntabwo byagombaga kongera kubaho uwo yaba ari we wese nta kwishimira yuko hari umuntu wishwe buri muntu afite uburenganzira ku buzima hanyuma ibindi bikigwa nyuma reka duhe ijambo uyu nawe uhamagaye yaro umwe mwese mwese mwaka mwiza mwigisha mukongo kandi muzi kwenye kufuta Patrick Karegeya asize imfubyi asize umuryango mu gihombo mu Banyarwanda birababaje Kagame n'agatsiko ke baratumaza ariko abanyarwanda ni muhaguruke muhaguruke mufatanye ubundi mufatane urunana rwose turwanye kariya gatsiko kagiye kutumaraho abantu bamubaza ibitekerezo byabo abantu imana yabahaye ubuzima none barimo kubambura rwose aka ni akaga aka ni akaga buri wese afate mu mugongo uriya muryango twihanganishe abanyarwanda bisa duhombye izo mfubyi n'iz'abanyarwanda ni iby'akababaro urakoze sinyoko nashyizeho iki kiganiro rwose imana iguhe umugisha nanjye nagira ngo nihanganishe uriya munyarwanda kandi nta mesaje Kagame n'agatsiko ke ko imana yahaye abantu ubuzima ntabwo afite uburenganzira bwo kubambura ararya ari menge ngo imana yarema we akica abantu bakagasenya yaje ari gukoza shyano yaje ari gukora abanyarwanda uyu mwaka dutangiye mana y'u rwanda mana y'u rwanda dukize Kagame n'agatsiko ke bishe abanyarwanda babamaze ibi ni agahinda ku banyarwanda ni agahinda kubona bazana amarozi bazana kwicana abantu bakwiye kuba abavandimwe turwanye abicanyi bose bakabagera murakoze n'abandi bo bagira ikintu ijambo batanga murakoze murakoze mubyeyi kuba namwe mutugejejeho akababaro mwumva mu mutima gatewe no kuba bamuvukije ubuzima ni ikintu gikomeye cyane tugomba gutangira guhanira yuko mu mutwe wa buri munyarwanda bumva yuko nta ugomba kuzira kwicwa kubera ibitekerezo bye nibura
ikibazo nyine ngo Kagame n'agatiko FPL inkotanyi ni n'umuryango waje ufite uburyo ikora ubigaragara ibyo yari warugamije umaze imyaka myinshi ku buryo tuwuzi bihagije niyo Kagame yavaho uwo muryango ukomeje kubaho inko FPL inkotanyi ukomeje kubaho yakomeza igakora nkabiriya nicyo gituma rero ikibazo si Kagame ikibazo ntabwo kiri kuri Kagame Karegeya Patrick yishwe na FPL inkotanyi abakivuga gusa yuko yishwe na Kagame okay nyine bashobora gukomeza mu murongo ariko FPL inkotanyi niwo muryango ugizwe n'abantu biyemeje kuba abagome no gushyira igihugu cyose ku bucakara kugira ngo mbese abari bo babaho bonyine abandi babapfukamire ku buryo rero murakoze cyane kuba mubigarutseho mwifurije uyu muryango kwihangana kuko umuntu yabuze uwe ni ibintu biba bikomeye cyane hari uwa umaze kunyandikira nyine nawe yavuga ati ati uwicishije inkota azicishwa indi ati umugore w'umwuga abishima yikoze munda ubwo rero buriya biriya abari abari ku butegetsi bariho bakora bicisha inkota bicisha uburozi bicisha agafuni cyangwa se bamanika abantu bari bakwiye kwibye kumva yuko nabo ibintu nk'ibyo ngibyo bishobora kubabaho bakagira ibyago ntabwo ari byiza rero icyaduha bakagira ikintu kibahindura mu mitima noneho bakumva yuko kubahiriza uburenganzira bwo kubaho kuri buri muntu nibura icyo kintu byaba ari ikintu gikomeye cyane bakwabyumva murakoze rwose Esperance kuba mutugejejeho ubwo butumwa bwawe na Chaste Gahunde nawe kuba utugejejeho ubwo butumwa ubwo nitumara kumenya andi makuru turi buze kuyabagezaho ariko hagataho ngaho bo n'ugukomeza tukihangana kandi tukihanganisha abasigaye no kwihangana ntibihagije hari no gutekereza isi bizagenda bite burya ibintu nk'ibi ngibi byari bikwiye kutubera isomo noneho tukavanamo gahunda ko byabaye byabaye niba bamwishe bamwishe ubu hasigaye n'ugushyingura n'ukureba gukora za ankete n'ukugira gute birumvikana ariko twebwe abanyarwanda turafata iyihe gahunda turafata uwuhe mwanzuro mu gihe cy'ibyumweru bibiri bazaba babyibagiwe bazaba bamwibagiwe ibyumweru bitatu bizaba byarangiye buri muntu akomeze utwe ari kurwana ngo ku muryango we ari wirirwa ujya ku kazi ugataha uri kurwana ku muryango wawe ukabura icumi uha ishyaka ririho riharanira guhindura ibintu ukabura icumi uha iradiyo ibafasha kugera ku kintu ukabura icumi oya uri kurwana ngo ku muryango wawe hanyuma bagira uwo bahitana yaba mu muryango wawe yaba mu nshuti yaba mandi ukajya hejuru ngo urababaye ugakambya agahanga ugatangira kuvuga amagambo nari mfite inshuti yanjye yitwaga niyo nzima yakundaga buri gihe kuririmba ngo parole nyine buri gihe yari directeur ajoint wo muri izina te yo mu rubaya twari inshuti twugendana buri gihe mbese buri gihe nawe yangaga umuntu wirarira wicaraho ngaho gusa akubita ibigambo ariko nta bikorwa bigaragara ubwo inshuti mukurikira ibiganiro bya ry'Ijwi rya Rubanda
n'ugukomeza tukihangana ariko tugatekereza tukareba uko ibintu twabihindura Ingabire Vitwa Ninwari Vitwa Ingabire Vitwa Ninwari Vitwa Ingabire Vitwa Ninwari Vitwa Ingabire Vitwa Ninwari Watubereye intwari ingabire Tirebe Nkavogeza umupira Watubereye intwari ingabire Tirebe Nkavogeza umupira Bigishe demokrasi nziza mbabaroga Maze tujye mu matora dafifite Rwanda ruve kwa kanyarwanda Tari mahero tuzwe n'utwabandi Garo babwira utubwire Maze u Rwanda rubone ubugira amahoro Abanyarwanda kuko twifuza ko dufatanya gukorera hamwe tugakora ku buryo amahano nk'ayo y'amaso atazongera kuvuga nimwe twifuza ko amahano nk'ayo yongera kuba mu gihugu nimwe no mu mpamvu yatumye dissident ifata icyemezo cyo kugaruka mu gihugu mu mahoro tutagombye gukoresha intwaro nk'uko benshi batekereza ko umuti w'ibibazo ari ugufata intwaro kuko ntabwo twemera ko kumena amaraso ariko kurangiza ibibazo by'umuntu w'amaraso aranamuhama vitwa ingabire Vitwa Ninwari Vitwa Ingabire Vitwa Ninwari Ndabona Migambi yawe Nalingi ya Nesone Mandela Jangwa se Ya Lumumba Jangwa se Ya Che Guevara Rero tuzagera ku nzira y'ubwiyunge nuko ako kababaro ka buri wese twumva ni ngombwa ko abatutsi biciwe abahutu banishe babyumva kandi bemera ko bagomba kubihanirwa ni ngombwa ko abantu baba barishe abahutu nabo bumva ko nabo bagomba kubihanirwa kandi ni ngombwa ko abanyarwanda mu moko yatucumvamo anyuranye bumva ko tugomba gufatanyiriza hamwe mu bumwe mu bwubahane tukubaka igihugu cyacu mu mahoro Sanze mateka yatubyaye irumbo Nitambatemba gukoryo yatewe Nibyo biburaga sani byadutandukanyije ariko Bitangiye bwawe uzaduhuza na shiti Vitwa ingabire Vitwa ninwari Vitwa ingabire Vitwa ninwari Abatwa batutsi Bahutu biyunge Bahoberane bagira bati Yesu akuze iteka ryose Bahoberane bagira bati Yesu akuze iteka ryose Vitwa ingabire Vitwa ninwari Vitwa ingabire Vitwa ninwari Nikimara kwiyunga Nikibagirwe ni kwiyunga n'abaturanyi bacu Sesala zeki Yelele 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 yelele
cy'amatora ni watora ndaya mutaya kajahari agasumira urudagwiwe igihugu akagitevya ntuzokubita ifeli shahu waburaye tora umwana w'umutima ziva abahutu abatwa n'abatutsi bakukana tora umurunda afise icyato chamukaye toro wototuma barume basubizwa gateka bamanye toro wototuma bana burundi bishira bakitana toro wototuma burundi utera bujimbere umutsinga toro wototuma mahanga agende Agora, todo mundo toma banda bawe baja mu isomero bagata amahoro todo mundo tumuja ku kipicawe bagata n'amanzi todo mundo tumufuye kwifumbira tushuka mareme kuvuwa munsi mututareke kubututi abumbu umuhutu areke kuba umuhutu aba umuntu kuva uwo munsi umututsi areke kuba umututsi aba umuntu kuva uyu munsi umutwa areke kuba umutwa aba umuntu yabaye twakoraga ku buryo nibura tuba abantu mbere yo gushaka kuba ikindi cyari cyo cyose hari abadakora bumuntu hari abadafite umutima wa kimuntu mbese twaragendesheje byose aho bituruka tugomba kuzahamenya ariko reka dukore ku buryo uyu mwaka dutangiye w'2014 utazaba gusa umwaka w'ukomeza kuganya buri munsi kuganya kandi twiyicariye nta kintu dukora kigaragara kugira ngo ibintu bihinduke uko tubishaka reka turekeraho ngaho reka dusoze iki kiganiro cy'uyu mugoroba twatangiye nabizanye kubera iyicwa rya Karegeya Colonel Patrick Karegeya wari mu ishyaka RNC niyo cyatumye nakoze urubuga rwa twese nkerewe kubera ko ari cyo gihe nari mbimenyeye na ubundi yari amasaha yo gukomeza kwishimira ubunane ariko muri iki gihe umunsi w'ubunane uturangiriye nabi twese kuko kuba bamwivuganye ni ibintu biteye inkeke cyane birababaje ngaho rero mwese mbifurije umugoroba mwiza abari ku mugoroba abakiri ku manywa mwe muri Leta Zunze Ubumwe za Amerika namwe nimukomeze mukurikira ibiganiro bya Radio Ijwi Rya Rubanda
ariko mugabanye ibyishimo mwari mufite izo za divayi na champagne n'amabyeri mwari mufite muyagabanyeho gake kubera ko hari abatangiranye umwaka agahinda ntabwo arabo mu muryango wa Karegeya gusa nabo mwishyaka yarabafitiye runini twaba twumvikana mu bitekerezo twaba dufite aho tutumvikana ariko yarafite icyo yaramaze mwishyaka kuko afite icyo yarabamariye kandi uko byagenda kose buri muntu afite uburenganzira ku buzima bwe nta ufite uburenganzira bwo kuvutsa undi ubuzima inkotanyi zaje ziyemeje kumena amaraso ziracyayamena ikibabaje rero nuko hari abakibwira yuko inkotanyi zizabonekerwa noneho FPR ikiga kuyobora gutegeka itamenya amaraso abo nabakibeshya ku bwanje niko mbibona narangiza mbibutsa yuko mubishyire mu mutwe FPR inkotanyi n'umuryango ugomba guseswa byanze bikunze n'umuryango w'inkoramaraso ugomba kuvaho noneho abawuyobora n'abakurikiye gahunda yayo bakajya mu nkiko bagasobanura ibyo bakoze muri genocide yabi yakorewe abatutsi yaba yakorewe abahutu abakikomeza kuvuga ngo FPR nta kibazo ngo ikibazo ni Kagame mukomeze inzira ni mukomeze umuteto mufite impamvu ariko buhoro buhoro nizere yuko muzagera aho mukumva ikibazo si Kagame ikibazo ni FPR inkotanyi mwese muzi kandi abenshi mwashyigikiye ntabwo ari Kagame ibikorwa byose na FPR inkotanyi murabizi birabababaza nk'ubu hariho abaragenda barira bagira bate ngo Kagame dore ibyakoze dore ibyakoze va ku giti dore umuntu erura uvuge ko FPR inkotanyi umuryango w'inkoramaraso ari wo ukora biriya byose Kagame n'umwe muri bo ariko abantu bagikomeza kujenjeka no kujijisha n'abagira inama yo kuva mu muteto cyangwa mu kuva mu kujijisha rubanda muramuke naheje ntabwo wabiba aho utahinze ntabwo wasarura aho utabibye kandi ntabwo wabiba aho utahinze icyo cyari igice cya kabiri ari nacyo cya nyuma cy'ibyavugiye kuri Radio Ijwi Rya Rubanda ku itariki ya mbere z'ukwa mbere 2014 kubirebana n'iyicwa rya Colonel Patrick Karegeya. Iyi ni Radio Ijwi Rya Rubanda.